Ndaza gusobanura neza. Uri umwicanyi, uri umugome. Nta mituweli, noneho nta n'amafaranga dufite. Ese urashobora kumviza wenyine koko? Oya, nta kibazo. Kubera yuko uko byagenda kose, ntabwo chéri we yaba arwaye ngo babone ko bamubuze kwa muganga. Ubwo ndimo ndaza, ngeze hano hafi y'akagari, ndangira hariho rero ndaje gufatirwa. Ah, sorry. Ah, nta kibazo, nta kibazo. Umushyitsi wacu. Allô Rusi, ko nanjye ngeze hano hafi y'akagari, ndangira neza harya ngo usange he? Urahagana hehe? Ko ndimo ndaza, ngeze hano hafi y'akagari, ndangira hariho rero ndaje ngo ufate vuba vuba, ndimo ndaza. Ok, sawa, ndaje noneho, ndumva ari hafi. Sawa sawa, ndaje. Izo lunettes. Umva, wazibonye? Wanjye se yazihisemo neza se? Ese ni wa muhungu? Cyiza. Noneho Umva, ubwo se twagiye kuri moto, nayo ngiye kumureba sha, noneho duhura amaso yabaye yuzuye amarira, arambwira ati: "Ngwino hano." Aba aratubwiye. Si wa muhungu byiza? Sha, ngiye kwa muganga. Bosco amaze kumpamagara, agiye kunjyana kwa muganga, ageze hano haruguru. None se urijyana kwa muganga? Nyine erega mba nanga kubagura mu bintu byose. Canga dino mberekeze. Nta kibazo, bugiye nanjye ndaje ndebe udukweto nambare, ndahitanze. Ariko ndagomba nshaka kubagora. Oya, nta kibazo, ndahitanze. Muri Ntabwo kumfasha ibintu byinshi byinshi cane. Nta kibazo, ndahitanze rwose. Sawa rero. Uriya mukobwa ndamukunda, ndamukunda cyane, ariko noneho nagize ubwoba. Sadina, biragoye byo. Umva. Mbwira ukuntu turi bwitware muri iyi situation. Ntabwo mbizi pe. Abuze umuntu urwara nta kintu, byibuze afite mituweli. Ahubwo se cyangwa se afite yayibona na gute? za RAMA. Nta nubwo erega yabona se, yabona gute nta cyangombwa cy'u Rwanda afite? Shaho byanshanze, ariko reka no kumuherekeza. Oya sha Dina, byaba ari ubwana. Reka ajyane na chéri we, sibyo? Chéri we nabona ko ari we bari kumwe, arishyura buri kimwe cyose, ariko tumuherekeje yabona ko dufite amafaranga, twabyiteguriye. Dina, ako kantu ni sawa kabisa. Nabona bari kumwe n'uriya mutipe afite amafaranga, arabyishyura byose, nta kibazo. Dina, uzi ko ariko tugomba kubigenza? Nuko kuko nta n'ukundi. Kubera yuko uko byagenda kose, ntabwo chéri we yaba arwaye ngo yemere ko bamuheza kwa muganga. Noneho Reka uriya natwe turi muri mutipe situation yifite itari n'amafaranga. Dina, ako kantu ni ko nukuri. Nuko. Nta bundi buryo twabigenza. Ntacyo pe. Sha, situation iragoye. Chéri, ubuse waretse tukabanza tukarinda Dina, nkareka kugenda njyenyine? Oya, reka tubanze nkujyane kwa muganga, dore umeze nabi. Ese urashobora kumvuza wenyine koko? Oya, nta kibazo, ni iminota mike cyane maze nkugeze kwa muganga. Ariko nawe urahita umubwira ahita aza ansange. Yego, ahita kumubwira ahita aza. Ngaho tugende. Ujyane kwa muganga rwose, urarembye. Umeze neza? Ndaho, nta kibazo. Yego. Wowe se umeze ute? Meze neza, nta Sha, kibazo. ndabona ukeye cyane. Ntabwo Iminsi twari myinshi. duherukanye. Cyane pe. Nese noneho ko wanyakiriye hanze ra, byagenze bite? Nuko usanze niyicariye hanze, nawe ubundi nta kibazo gihari. Yego. Ariko n'aha ntacyo hatwaye, turumva akayaga. Urumva hatameze neza se, harakujena? Ya, nta kibazo, hameze neza. Nari mbakumbuye, urabona bumeze neza. Nanjye nari ngukumbuye kabisa, iminsi myinshi. Ntabwo twari duherukanye. Sha, maze igihe ndi mu Rwanda, nari naragiye gusura abantu mu Rwanda. What? Mu Rwanda? Sifa, usigaye umpisha. Nkihishe iki se? Wagiye Nta mu kintu Rwanda nguhisha. ntiwambwira. Ok, byarantunguye. Nanjye byarantunguye cyane. Hagati aho se Rusi bite, ko ntamubonye ahangaha, bimeze bite? Sha, urebye rero mu bintu naguhamagariye nabyo byari birimo. Rusi ari mu Rwanda nk'uko nawe maze kukubwira ko maze iminsi mu Rwanda, ariko nyine ntihataye. Rusi se yagiye mu Rwanda gukora iki kandi? Sha Nema rero, sha, birakomeye. Ndumva isi yaranyikaragiyeho, ndumva Nini? igiye Nini sisi? Niambie. Unaona, unajua kama Rusia anatafuta fanya mariage. Kwa ile sasa amesema hatafunga ndoa na hajaona baba yake, njo vile alienda pale mu Rwanda. Sasa ko wamusizeyo, waje amaze kubona papa wiwe? Shauri ya mwana amajije kuntesha umutwe, amajije kuntesha umutwe. Nini? Tatizo gani? Birankomeranye, manabuze aho mpera nkubwira inkuru yanjye uko imeze. Sha, birakwiye ko Rusi agomba kumenya papa wiwe, arakuze, agomba kumwambika ingofero, akamuha ishimwe nk'umubyeyi wamubyaye. Ibyo bintu ndumva ntacyo bitwaye. Cyane, mana, nzi ko nawe uri inshuti yanjye kabisa. Uba urumva koko umuntu uheruka abyara, utarigeze akora ikintu na kimwe, utanazi ko yabyaye, urumva ari we bagomba kwambika ingofero y'ububyeyi? Sifa, ndabyumva urarakaye, ufite uburakari ko papa Rusi ntacyo yagufashije, ariko Rusi afite uburenganzira bwo kumenya umubyeyi we. Rusi ibyo byose ntabyo azi, nta nubwo abyitayeho. Uriya mwana agiye kunywesha amazi neza neza. Ko mbona ibibazo byakurengeza? Ntacyo unkinze hagati aho ngaho, ndabona ntazi wahindutse, uko nkuzi ntabwo ariko umeze. Sifa, mpenzi wangu, kuna wakati ambapo nakuangalia nikakosa la kusema kutokana na uzuri wako. Sifa, nakupenda sana. Nakupenda pia, Dave. Ubu rero uku Rusi ntabwo ari umwana wanjye mwiza. What? Yego. Ugize uti? Ntabwo ari umwana Si ntabwo wanjye. ari umwana wawe. Komeza umbwire. Uribuka ko nigeze kuba muri Kenya kera? Urabyibuka? Mba muri Kenya nigeze kumenyana n'umusore, tuza gukundana, turakundana bigera kure, bigeraho turafiyansanya. Hivi Sifa, kiukweli nilitembea dunia nzima, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, sijawahi kumpata mwanamke mrembo Kweli Dave? kama Sifa. Aramporopoza, biba ngombwa ko dupanga kubana. Turangije gupanga kubana, Sitaki kuishi na mwanamke mwingine asiyekuwa wewe. Kweli? Kweli Sifa, nakupenda sana. Nakupenda na mimi. Ngombwa ko njya kubwira ababyeyi banjye muri Tanzania. Igihe ntashye nza muri Tanzania, nje nsanga mama ararwaye cyane. Muri cya gihe yahise apfa. Amajije gupfa, urabizi ko nasigaranye abavandimwe banjye. Pasitara Gorenga, urabizi ko ari njye mukuru mu rugo. Nuko bigenda gutyo, mbaho ndi kumwe, ndi kurera barumuna banjye bingoye, nta kukominikana na wa musheri wanjye nasize muri Kenya, nawe nta makuru ye nari mfite, nawe nta yanjye yari afite. Nuko byagenze. Sha, birakomeye kandi birankomeranye. Ndabyumva, inshuti yanjye. None Rusi nawe amereye nabi nyine. Byaje kugenda bite rero? Ukuntu byaje kugenda, byabaye ngombwa ko masenge wanjye aza kuza, yemera ko agomba kumfasha kurera abavandimwe. Biba ngombwa ko nanjye musaba kwisubira muri Kenya, kuko narimo namaze kumutekereza impamvu yanzanye n'ibyo byose ndabimubwira. Ndamubwira ngo reka njye kureba fiancé wanjye, dusubukure amadosiye. Ndabyumva. Singeze muri Kenya, nabaye nkigera muri Kenya nakubitanye n'ibintu bibabaje cyane by'agahinda. Ni Sifa ama ni mwingine? Umefikaje hapa wewe Sifa? Devu, nimefika. Nani kakuelekeza? Nakuja kuangalia wewe. Wewe kuangalia mimi? Yes, si uko fiancé wangu? Kumbe sikuwa najua. Ama niko naota. Ni Sifa. Nani kakuelekeza hapa Mwenyewe Sifa? unajua. Nani kakuelekeza hapa? Umenishtukiza kweli. Kwa najua hapa lakini unavijua na wewe. Lakini Sifa, niambize ukweli. Kubyakira byarananiye, agahinda karanyica. Nabaye nkigera muri Kenya, nagiye ngiye kwa fiancé, nkubitana n'agahinda katoroshye. Mimi mchumba wako? Ni kweli, lakini Sifa, niambize ukweli, Kwa nini ulinisaliti? Niye chéri wangu. Wewe ulinisaliti. Nimefanya nini? Sifa, uliumiza moyo wangu huu kiasi ambacho mtu mwingine hawezi kuelewa. Uliniumiza sana, Sifa. Hapana, Devi, hujui aliyonifikia. Ungeyajua ukuniambia hivyo. Sifa, ningejua kwamba wewe hukunipenda nisingepoteza muda wangu upon you. Unajua tena, si mimi sitaki kusikiliza lolote kutoka kwako. Unajua Devi, hivi sasa ningekuwa sikupendi, ningekuwa sijakuya hapa. Sifa, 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 Sasa kwa mapenzi yangu mi nakuya hapa. Sifa. Mimi gisi nakuwa kwa moyo wangu Lakini Sifa, nimeumia sana Sifa, kushinda wewe. Sifa. Lakini kizuri ni hiki, ni kwamba maumivu yako kuna mwingine ambaye alikuja kabisa akayafuta. Hivi sasa nimpata mke mwingine ambaye alinituliza roho yangu. Unasema Ni mke wangu, nina mke kipenzi. Nini? Naota Ni ama? hivyo. Ndabyumva, nshuti yanjye. Ihangane, ihangane, si bibaho. Sorry. Ihangane. Sorry, sorry. Be sorry. Tatizo gani sasa? Naragiye nsanga uwari chéri wanjye yashatse undi mugore. Ni hivyo tena. Nini? Mbali na hapo, sitaki kusikiliza kitu kingine kutoka kwako. Unasikia? Sitaki kitu kingine. Lakini Hivi? Dev, wejo ulikuwa napendana na mie ama ni mwingine walinichangia? Si ulinikwepa? Si ulinikwepa? Mie uno. Mimi nilikuwa nafikiri umempata mwanaume mwingine. Sifa, mlango uliouingilia kuja hapa ndio mlango ambao unaenda kutokea kutoka hapa. Sifa, tafadhali. Dev, Sifa, tafadhali. wejo kaniambia hivyo. Ah. Oh, sweetheart. Oh. Ah, Ni karibu mu nzu. Ni umushyitsi wacu, chérie. Ko wamushyijeje hanze? Ah, ntabwo ari butinde. Ni Umushyitsi wacu. karibu mu nzu, nimuze muganirire mu nzu. Ariko ntabwo ari butinde. Yamwe ko atari butinde. Niyo mpamvu twaganira hano hanze. Bite? Witwa nde se? Yitwa Sifa. Nishimiye kukubona, ni karibu iwacu. Ndaza gusobanura neza. Ahubwo nanjye Ko yihuse ngiye se? kumuherekeza. Ntabwo ari butinde. Nese wase tukajyana? Oya, urabona ukuntu meze, ntabwo ndi butinde ngo. Nta kibazo. Ihangane, Sifa, ihangane, ndakumva. Ndabyumva, Sifa, warababaye cyane bitangaje, ariko urabizi. Ndabyumva, Sifa. Uhuye n'agahinda gakomeye, biragoye kubyakira. Ni bake babyakira. Iyi nkuru mbwiye nanjye mbabaje ntarabirebaga, ariko ihangane, turasohoka. Ndangije. Arantuka, ambwira nabi ukuntu ndi umubeshyi, ukuntu namwiciye umutima. Nanjye ntekereza ko yankoreye ibyo bintu. Ni umunyacyaha, ntari umunyacyaha. Ye? Umutima waranshenguye bitewe n'ukuntu n'amagambo yambwiye n'ukuntu yantutse. Agahinda karanyishe. Ndavuga nti nanjye se ni igiki namukorera cyatuma ababara bingana n'ibyo ambabaje ako kanya? Nibwo nahise nigira inama, ndavuga nti nica umugore we, nkora iki? Imana naje kugira, nari umuntu w'umuganga wari inshuti yanjye, nagiye kumusura, ngize Imana nsanga niwe muganga uvura upima umudamu we. Mpita mubwira nti rero mfasha, musaba kumfasha. Agufasha iki rero wa muganga? Nyine nakubwiye ngo yaramfashije, yamfashije kwiba umwana wabo. What? Nagize amahirwe nsanga uriya mudamu atwite impanga atarabizi, muganga niwe wari ubizi wenyine, ahita ampishurira iryo banga. Nanjye ndangije ndamubwira nti rero kugira ngo mbababaze byiteka nk'uko bambabaje, bampa umwana wabo ugakura. Igihe cyo kubyara muganga yahise ambwira, yahise antelefona arambwira ati wa mugore yabyaye. Mpita niruka n'imodoka, mpita mfata umwana, mpita ngenda iwacu Tanzania. Niko kuza urambona nuko. Ni ukuvuga ko Bisa atari umwana wawe? None se ko ari njyewe gukorera amasuku, ko nabonaga ibisanza umuntu wabyaye, ko nabibonaga ko wabyaye, ushatse kumbwira ko Rusa atari umwana wawe? Aha, ni amahirwe nari mfite, byahuriranye n'uko ndi mu mihango, nawe nkajya nkujijisha nkamwonsa nyine kugira ngo utarabukwa utamenya ibyo ari byo, ariko ntabwo ari uwanjye. Na nicyo cyatumye musiga mu Rwanda nza niruka, kuko nabonaga bincanze ari gushaka ngo se umubyara, kandi nkabona njye bahita bamfunga ako kanya biramutse bimenyekanye. Rusi ari mu Rwanda bagufunga, njyewe ibintu mbwiye sinshobora kubiceceka. Ubu utaye Rusi mu Rwanda n'uburyo uzi mukunda, uhunze abapolisi bo mu Rwanda ko ndi bugutezaho muri Tanzania, ko njyewe ngira ukuri sinshobora kuguhishira icyaha nk'icyo ndengakamere. Ako nema, ibyo nibyo nagutumiriye koko? Ubwo se uri inshuti yanjye? Uri umwicanyi, uri umugome. Rusi ni ukuvuga ko wamusize mu Rwanda, wamusigiye nde? Mu gitondo cya kare kare tubyuke tujya mu Rwanda kureba Rusi. N'uburyo nkunda Rusi uramujugunya. Ubu si icyo nicyo nagutumiriyeho? Mu gitondo mbyuke kare njye kumureba? Ubu se uriya mwana wenda kumfungisha ushaka kunta mu kagozi, ndamwirukaho mwirukaho kugira ngo bigende gute? Wa mugome we se ko ntabika ibanga no muri Tanzania ko ndi buguteze polisi? Njye wikozeho nta kundi. Ntabwo nema, ntabwo nari nzi ko uri umunyaminwa bigeze aho ngaho. Nari nzi ko uri inshuti yanjye wambikira ibanga ukanangira inama y'uko nabigenza, none niwe ushaka kunteza abantu. Nanjye sinjye mbika ibinyoma, ngira ukuri sinshobora kubibika rwose. Ahubwo ugize neza wanyemerera tukajya kureba Rusi. Ntabwo nari mbyiteguye. Nta kundi, turareba ukuntu twabigenza. Ariko ungiriye neza wareka basi nkananitegura. Ibyo byo kumbwira ngo mu gitondo, nta n'itike mfite. Sifa, ntugire ikibazo. Mu Rwanda mpafite famille, mpafite abantu benshi bazadufasha kubona ise wa Rusi. Bazadufasha se bazampa n'itike yo kugenda n'ibyo nzakoresha byose? Nzabigufashamo, Sifa, urabizi ko nkunda Rusi. Ariko ne wanyumvishe ukumva ko nanjye mfite ikibazo Nanjye kugira ngo nyumva. untererane bigeze aho. Nanjye nyumva. Wifata ibibazo wegeranye n'umugabo ngo ubishyire ku mwana. Uriya mwana ntabwo ari we uri kubyitera. Arajya gushaka se ise aramuzi? Uwo se aramuzi? Ese aramenya amushakira hehe? Mufashe abone se rero. Mufashe mpereye hehe? Kuki? Nakubwiye ko mfite imiryango mu Rwanda. Uri umugome, uri umugome. Reka ngende, ndarara mbitekereza. Ibintu numvishe nibyo cyangwa si ibyo? Ejo hari akazi? Ejo ni akazi. Yamaye nka muhindo wagushije imvura, yamaye nka rero yaba byatunganye. There is something behind. Hatuwezi kuacha jambo hilo lianguke ovyo.